Okay, murakaza neza kuri YouTube channel ya Love Official, yakoze na Mungu wanyu Iradukunda Jiva. Nkuko umaze kureba ka video rero, iyo ni indirimbo number one Danny Dollar agiye gusohora nyuma yo gusohora indirimbo zigakundwa cyane. Yahereye kuri iyi ngiyi, nabona yagize views 260,000. Urumva ko yari akiri hasi cyane. Atasohora iyi ngiyi Bombe, yagize views zirenga 500,000. Ahita asohora noneho iyi ngiyi bita iyi ngiyi nyine niyo yasohoye, iheruka gusohora, iyi bita Amashimwe. Yahise igira views 400,000 zirenga. Urumva ko nyine ni umwana ufite audience, ni umwana ufite viewer. Aho agiye guhita asohora ni indirimbo yita Number One. Iyi ndirimbo yo nahise nanamwandikira muri comment, ndamubwira ati iyi ndirimbo izahita igira 2 miliyoni z'ama viewers. Uyu mwana rero wose urabona iyi ndirimbo koko 2 miliyoni iri buzigize, cyangwa bitewe n'uko tumukunda turamukurikirana cyane pe. Nimba ugira ngo no kukubeshya, ushaka ujye no kuri YouTube channel yiwe urebe, ni umwana umaze kugira aba sub barenga 70,000, aba sub 70,000 kuri video ziwe eshatu. Urumva ko ni umwana nyine ukurikiranwa cyane, ufite audience, ufite abamureba nyine pe. Kandi iyo ufite abakureba, iyo ufite abafanizi, byose biba byikoze, biba byikoze, biba byikoze. Ubwo rero njye icyo nabasaba nk'abakunzi ba Dani cyangwa se abakunzi ba music dukurikiye uyu mwana bita Dani, ni umwana ufite impano, tumuzamure kabisa, tumugeze ku gasongero, nawe yumve ukuntu kuba icyamamare biryoha, biryoha byiza cyane. Kandi dore ko uyu mwana afite n'abandi bantu bagenda bamukavaringa, nk'uwo bita Rene Boy, nawe nzamukorera ikiganiro cyihariye kuri we. Apana, ntabwo uyu munsi nakivanga n'icyo nari nateguye uyu munsi. Gusa nyine iyi ndirimbo ya Danny Dollar tuyitege kabisa, ni indirimbo irenze cyane. Icyo nshaka cyangwa se icyo ndi kwibaza, tujye muri comment tuvuga ati se iyi ndirimbo ya Danny Dollar ishobora kuba ariyo ndirimbo ya mbere Danny Dollar akoze igiye kurebwa cyane kurusha izindi zose? Ese niyo ndirimbo nziza agiye no gukora kurusha izindi zose? Kuko iyi ndirimbo nuyireba, niyo ndirimbo agiye gukorana n'umukobwa, ni indirimbo nziza nyine. Sha, uyu mukobwa noneho nawe agiye kuririmba, ntabwo ari indirimbo ye wenyine, kuko iyi ndirimbo yanditseho ngo Danny Dollar feat uriya mukobwa. Ntabwo nabashije kuba nayisoma neza, gusa nyine urabona ko iyi ndirimbo ari collaboration yahaye uriya mukobwa wo muri Wanda Clay basigaye babyinana. Ni nayo channel asigaye akoreraho cyane cyane nyuma yo kuva muri Molex Kids, agahita ajya muri Junior Kids. Yesa yigira muri iyi ngiyi ya Wanda Clay, akaba ari nayo abyinira. Wa mukobwa rero babyinira, ni nawe bakoranye iyi ndirimbo. Urabona ko ari indirimbo nyine ikeye, indirimbo nyine.